abahoze mu bikorwa by'ubucuruzi bwambukiranya imipaka ariko butemewe n'amategeko harimo ndetse no kwambutsa ibiyobyabwenge mu karere ka Nyagatare bo barishimira gahunda bashyiriweho ibikorwa by'imishinga bavuga yuko rero yabavanye mu bikorwa byo kwishora mu bucuruzi butemewe n'amategeko. Olivier twishimire. Kuva mwaka wa 2018 nibwo leta y'u Rwanda yatangije gahunda y'ibikorwa by'imishinga ihakaza abaturage baturiye imipaka mu turere twa Nyagatare, Gicumbi na Burera. By'umwihariko abahoze mu bikorwa byo kwambutsa ibiyobyabwenge n'amagendu babikura mu gihugu cya Uganda bazwi nk'abafutuzi. Ni gahunda yabyaye umusaruro ufatika kuko amagingo ya muri utwo turere twose amaze kuvuka koperative 96 ndetse abazigize bamaze kugera ku mari shingiro y'amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 400 mu gukomeza gushyigikira ibikorwa ndetse mu cyiciro cya kabiri. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney mu karere ka Nyagatare aho yasimwe mu mishinga itanga akazi ndetse n'amashuri y'imyuga byose biha amahirwe abo bahoze mu murembetsi. Urugero ni ishuri rya TVET School Ntoma aho benshi mu bigamo imyuga ari abahoze ari abafutuzi, hakaba n'abahawe imirimo mu bikorwa byo gucukura imirwanyasuri mu murenge wa Matimba. Aba bahawe aya mahirwe bagaragaje ko bishimiye uko leta yita ku byiciro byose by'abaturage ndetse ko ubu banaciye ukubiri n'ibikorwa bitemewe n'amategeko. Twambukiranyaga hakurya twagiye kwendayo ibiyobyabwenge ariko ubu twarahindutse. Ubu turi abanyeshuri twiga no TVET, twiga construction, twara abafutuzi ariko ubu turabubatse. Ndebye amahirwe leta y'u Rwanda ihabaje ni nkatwe, numva ntewe ishema no kuba ndi umunyarwanda. Byatumye tutongera kujya gufutura ngo tujye hakujya ku ngo za Kanyanga, mbese byabashije kuduteza imbere. Umuntu uwo ari we wese ubungubu nta kibazo gifite. Ntacyo niziriraga iwanje mu rugo ariko ubu naguriye umwana wanjye icyarahani ngura n'umurima, mfite ihene ebyiri n'ingurube kugira ngo aka kazi nikarangira njye nisindagizagaho. Mumbwirire nyakubahwa perezida wa repubulika ngo akarere ka Nyagatare ya mirenge yo ku mupaka ikuri inyuma iragushagaye. Abize imyuga barishimye, gusa icyo basaba akaba ari uko bajya banashyigikirwa mu kubona ibikoresho bituma batangira gushyira mu ngiro ibyo baba barize. Mu gutangira imishinga no kwiyumvira mu makoperative nyine biragoye, kubera ko nitumara kwiga hano tuzaba tutarabona ubushobozi. Ubwo rero twumva leta y'u Rwanda yadutekerezaho bakaduha ku nkunga y'igishoro. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney ati iyo nkunga yo gutangira kwiyubaka abiga imyuga basabira hari, akanasaba amakoperative kwiga imishinga nyayo ibyara inyungu kuko leta yatanze amahirwe kuri yo, cyane ko n'imicungire yayo isigaye yarashyizwemo imbaraga. Ariko nk'uko babivuze wanabibonye, hari igihe abantu bashobora kwiga ubudozi bakabura ibyarahani kugira ngo babitangire. Ikigaragara rero ni uko leta ntabwo yatekereje kwigisha gusa, yanatekereje gushaka n'ubundi buryo bwo gushyigikira imishinga y'urwo rubyiruko mu buryo bwa BDF. Bateganya yuko abantu bishyize hamwe bakora umushinga bakaba bagura nk'imashini bakishyura 70%, kandi leta ikabatangira ikabaha inkunga ya 30%. Niba basabye miliyoni 10 bakishyura 7, miliyoni 6 leta ikazishyura, kandi bakishyura mu gihe cy'imyaka 5. Ariko turasaba n'abanyamuryango b'amakoperative kugaragaza ibitagenda bukiri kare kugira ngo leta nayo yinjiremo ibafashe ibatabare. Tuzabaherekeza mu buryo bwo kubigisha, tubaherekeze mu buryo bwo kubagenzura, tunabaherekeze mu buryo bwo kubafasha mu miyoborere myiza y'amakoperative yabo. Muri ziriya koperative 96 zavutse mu turere dutatu, kugeza mu rwego rwo kuzishyigikira ngo zikomeze gukora, buri koperative izajya yuzuza ibisabwa ubu yagenewe amafaranga y'u Rwanda miliyoni 5. Ni nayo mpamvu ku ikubitiro koperative y'abahinzi b'ibigori yo mu murenge wa Rwimpasha yashyikirijwe amafaranga miliyoni 2,500,000 kubera aho igeze mu mikorere. Andi asigaye nk'aho ikazayahabwa imaze kurangiza kuzuza bike bisigaye isabwa. Uretse gahunda y'ibikorwa by'imishinga ihakaza abaturage baturiye imipaka izwi nka cross border projects, leta y'u Rwanda inakomeje kongera ibikorwa remezo kuri iyi mirenge ikora ku mupaka mu rwego rwo gukomeza gufasha abatuye aha kubona serivisi zitandukanye imbere mu gihugu cyabo. Iyi gahunda yo gusura imishinga nabaye mu turere twa Burera na Gicumbi, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'igihugu ikavuga ko imishinga nk'iyi igomba gukomeza kongerwa no gushyigikirwa. Olivier tuyishimire mu karere ka Nyagatare. Ntiturahindura ingingo, ahubwo reka tubabwire ko bamwe mu batuye mu turere twa Burera ndetse na Gicumbi mu mirenge ihana imbibi n'umupaka n'igihugu cya Uganda bo bishimira nabo kuba barahawe akazi ndetse bakigishwa imyuga itandukanye muri gahunda yo guhanga imirimo. Reka tubibaze Doris Mbabazi. Bamwe mu batuye mu mirenge ikora ku mbibi z'iki gihugu muri utu turere bakunze kugaragara mu bikorwa byo kwinjiza ibiyobyabwenge ndetse n'ibicuruzwa bitemewe, ibi bizwi nko kurembeka. Mvuye mu ishuri
abanje kwishora mu gutunda ibiyobyabwenge rwose. Nari umurembetsi njyewe nacuruzaga igikuka. Nyuma yo kubona ibibazo aba baturage bahuraga nabyo muri ubu burembetsi, Leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda zitandukanye zigamije kubafasha kuva mu burembetsi binyuze muri gahunda yo guhanga imirimo. Kuri ubu bamwe bakora mu muhanda muri gahunda ya VUP, ni mu gihe abandi bize imyuga itandukanye. Abo mu karere ka Burera bararirimba iterambere bamaze kwigezaho nyuma yo kuva mu burembetsi bagahabwa akazi. Ariko ngatekereza sinzadoda n'imyaka 42 mfite. Baratwigisha icumweru kimwe ntangira gushyiramo urudodo mu mashini, icumweru cya kabiri ntangira kumenya uruziga munsi, icumweru mu kwezi nari maje kumenya ijipo y'abanyeshuri n'ishati yayo. Aho ngaho agasantire ntuyemo baje barambona bati bakampereza, ubu nta munyu nkenera nta kinkenera mu butsinda. Ubu mfite udutsinda turi nizigamamo buri cumweru 2500 bya buri cumweru, ntanga inoti ya 5 mu cumweru kimwe. None kugeza izi saha ubu mbona gucape, ubu ndi kurya abana bakarya. Mu karere ka Gicumbi naho hari abagera ku 673 bahawe akazi muri VUP, abandi 507 bigishwa imyuga itandukanye irimo ubutetsi, ububaji, ubwubatsi ndetse n'ubudozi. Aba bose barahira bivuye inyuma ko batazasubira mu bucuruzi butemewe, bagashimira Leta yabahangiye imirimo. Niga ibijyanye no kwinstara amashanyarazi yo mu ngo. Uyu munsi ndi muri paradizo. Ariko mbere nkiri umurembetsi nari rubebe nabona umuntu nkihisha. Ariko ubu ngubu pe bampaye akazi, mbasha kurera abana banjye babiri bo mfite, nkigurira akenda ko kwambara, nkabaha n'icyo kurya bashaka, akazi karagenda nta kibazo. Ubu nabonye akazi, bampaye akazi ko mu muhanda kuva nashaka na kantu nagiraga mu rugo, ariko ubu ngubu niteje imbere, naguzemo n'intama ziri mu rugo. Minisitiri w'abakozi n'umurimo Rwanyindo Kayirangwa Fanfa asanga ubuyobozi bw'uturere bukwiye kuba hafi y'aba baturage kugira ngo iyi mirimo bahawe ikomeze kubabyarira umusaruro. Nubwo tuvuga ko twegereje abo baturage izo serivisi zose zibafasha kwihangira imirimo no kubona imirimo, zatumye zibavana mu burembetsi nk'uko mwabivuze mu biyobyabwenge, ariko birasaba ko ubuyobozi bukomeza izo gahunda zikomeza no kubegera kugira ngo badasubira inyuma. Uretse kubona akazi muri VUP mu karere ka Gicumbi mu mirenge ihana imbibi n'igihugu cya Uganda, hari amaguriro atandukanye afasha abaturage kubona ibiribwa bitandukanye bajyaga gushaka muri iki gihugu. Mu karere ka Burera ho imirenge itandatu ikora ku mupaka wa Uganda ibikorwa by'icyiciro cya kabiri cyo guhakaza abaturage batuye muri iyi mirenge bizamara amezi atandatu, bizibanda ku gukora amaterasi ku misozi ihanamye ku butaka bungana na hektari 700. Mbabazi Dorothy, Televiziyo y'u Rwanda.